Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa gatanu tariki ya 26 kwezi kwa 11/2021. Turahimbaza mutagatifu Konadi Delfina Leonardi wa Parmorisi, Petro wa Rikantara, Petro Alexandri na Silvestri. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli, umutwe wa 7, umurongo wa 2 kugeza ku 14. Muri iyo minsi Danieli afata ijambo kugira ngo atekerereze abamwumvaga ibonekerwa rye, agira ati: "Jyewe Danieli, nijoro nariho nitegereza ibyo nabonaga, nuko mbona imiyaga ine yo mu kirere yahungabanyaga inyanja nini, ibikoko bine nyamunini kandi bidahuje amoko bisohoka mu nyanja. Icya mbere cyasaga n'intare kikagira n'amababa nk'ayakagoma. Uko nakakitegereje mbona kivanyweho amababa yacyo, gihagurutswa ku butaka maze gihagararira ku maguru yacyo nk'umuntu, kandi gihabwa n'umutima nk'uw'umuntu. Ubwo mbona igikoko cya kabiri giteye ukwacyo, cyasaga n'ikirura, cyari gihagarariye ku ruhande rumwe kandi kijinyitse imbavu 6 mu menyo yacyo. Nuko kirambwira ngo haguruka uconshomere inyama zitagira ingano, hanyuma ngo ndebe mbona ikindi gikoko cyasaga n'ingwe, cyari gifite ku mugongo amababa ane y'igisiga, kikagira n'imitwe ine maze gihabwa ubutegetsi. Nijoro nabwo nariho nitegereza ibyo nabonaga, mbona igikoko cya 4 giteye ubwoba, kikagira n'imbaraga zihebuje, cyari gifite n'amenyo manini y'ibyuma, kigacunshomera, kikajajanga maze ibisigaye kikabiribata n'ibinono byacyo. Cyari gitandukanye rwose na bya bikoko bya mbere. Nuko kuri iryo hembe mpabona amaso nk'ayo umuntu n'umuntu wavugaga ibintu bikomeye. Danieli yeretswe ibintu bikomeye, ariko cyane cyane icyo bitwereka nuko ibikomeye byose bifite ubiruta. Uwo ni umwana w'umuntu, ari naho Danieli yabonye afite imbaraga, afite ubucamanza mu ntoki ze, afite ubutware. Kuko nguko yakitegereje yabonye intebe y'ubucamanza, yabonye intebe zitewe, maze umukambwe aricara. Umwambaro we wereranaga nk'urubura, imisatsi ye yera nk'ubwo yabwa intama. Intebe ye y'ubwami yari indimi z'umuriro, inziga zayo ari nk'umuriro ugurumana. Uruzi rw'umuriro rwaravubukaga maze rugatemba imbere ye. Urujya n'uruza rw'amagana n'amagana bariho bamukorera, ibihumbi n'ibihumbi bihagaze imbere ye, ubwo urubanza rurashingwa. Iyo urebye ukuntu tubaho muri iyi si, usanga tutazi ko hari iherezo tuzagira, cyangwa se usanga hari dukeka ko mu rubanza rwa nyuma dushobora kuzatanga ruswa kandi ntayihari. Bavandimwe, Imana yaraturemye, ntabwo yigeze tugisha inama, ariko uko tubaho uyu munsi bizaduherekeza, biduheshe ijuru cyangwa biduheshe umuriro. Buri wese muri twe azahagarara imbere y'intebe y'Imana, azahagarara imbere y'ububasha bwayo. Hari igihe abantu bajya bavuga ngo ngiye ningera imbere y'Imana, nzayibaza ibi, ariko ibyo izatubaza birakomeye, ndetse nta n'ibisobanuro tuzabona, kuko Imana mu bubasha bwayo ibona byose, izi byose. Bya bindi duhisha izabibona, bya bindi twirengagiza irabibona, bya bindi tutitayeho irabibona, bya bindi twahishaga abantu irabibona. Ahubwo mureke twitegure uru rubanza, tutazahagarara imbere yayo tudagadwa,
ahubwo tuzamanika amakoko tuyishimira ko yaturinze, maze uwo munsi tugahagarara imbere yayo tudatsinzwe, kuko kuzatsinda ruriya rubanza ntabwo bizaba byoroshye. Ngenjya ntekereza ko usibye impuhwe z'Imana ubundi kurutsinda birakomeye cyane, kuko muri twe twese nta ntunganirimo, twese turi abanyantege nke, turi abanyabyaha, ariko Nyagasani ni umugwaneza. Nubwo azaducira urubanza, ariko nzi ko urubanza rwe ruzaherekezwa n'inkuhwe. Ibyo ari byo byose no kuba yaratumenyesheje ibyo azaduciraho urubanza, nabyo ni impuhwe yatugiriye, kandi no kuba tumukorera cyangwa se tugerageza gukurikira inzira ye, nabyo ni impuhwe ze. Nyagasani udufashe kugira ngo nitukugera imbere twe kuzatsindwa, ahubwo tuzatabarwe, kandi urubanza rwawe tuzi neza ko harimo urukundo, harimo ubutabera. Ibyo Daniyeli yarabyeretswe, ndetse ngo anabona ibitabo bibumburwa, ngo aritegereza kubera urusaku rw'ibintu bikomeye yahembe ryavugaga. Nuko mbona cya gikoko kirishwe kiratsiratsizwa, maze kijugunywa mu nkongi y'umuriro. Ibindi bikoko nabyo binyaga ubutegetsi, ariko byongererwa iminsi yo kubaho kuzageza igihe cyagenwe. Nijoro kandi nariho nitegereza ibyo nabonaga, mbona uje mu bicu byo mu kirere umeze nk'umwana w'umuntu. Ubwo yigira hafi ya wa mukambwe, maze ajyanwa imbere ye, nuko yegurirwa ingoma, icyubahiro n'ubwami. Imiryango yose, amahanga yose n'indimi zose biramuyoboka. Ubwami bwe ni ubwami buhoraho iteka, ntibuzashira, n'ingoma ye ni ingoma itazagira ikiyitsimbura. Bavandimwe, Nyagasani yaduhaye kumenya amabanga y'ingoma ye. Ibyo yashoboraga kutubwira byose yarabitubwiye, ahasigaye na hacu. Gusa mumenye ko Sekibi yaratsinzwe. Kristo ni muzima, yaje kuri iyi si, kandi ingoma ya Sekibi yarayisenye burundu. Ariko hari umunsi isi yose izabimenya, kuko ubu ngubu hari igihe tubyirengagiza, hari igihe tubyibagirwa, ariko hari umunsi byose bizagaragara, kandi ku buryo buri muntu wese abisobanukirwa. Nyagasani, duye kugukorera, kuko ni wowe Imana y'ukuri, ni wowe buzima bwacu, ni wowe byishimo byacu. Turazirikana kandi indirimbo ya Daniyeli umutwe wa gatatu. Ibiremwa byose nibipfukame imbere ya Nyagasani bimuramye, kuko niwe mwami w'ibihe byose, kandi yatsinze burundu ingoma ya Sekibi, nta n'igiteze kuzatsimbura ingoma ye. Ivanjili ntagatifu turayisanga kwa Luka umutwe wa 21 umurongo wa 29 kugeza kuri 33. Muri icyo gihe Yesu yabwiraga abigishwa be ibyihindukira rye, nuko abacira umugani ati, nimwitegereze umutini n'ibindi biti, iyo birabije mumenya ko igihe cy'imbuto cyegereje. Namwe rero nimubona ibyo bibaye, muzamenye ko ingoma y'Imana yegereje. Ndababwira ukuri, iki gisekuru ntikizashira ibyo byose bitabaye. Ijuru n'isi bizashira, ariko amagambo yanjye ntazashira. Bavandimwe, Imana ihora ivuga, ihora ikora ibimenyetso mu buzima bwawe cyangwa ubwanjye. Ijambo ryayo turyumva buri munsi, nyamara twabihinduye ibisanzwe. Icyama ngo icy'Imana ikubwiye cyose ugifate nk'ukuri kudasanzwe, ugifate nk'ukuri kudapfa, kudahinduka, kudasaza, ugifate nk'ukuri kubeshaho. Maze aho kwirirwa ugisha impaka iby'Imana yavuze, ahubwo uharanire gukora icyo bigusaba. Ijambo ry'Imana ntirishira, ntirihita. Amagambo y'Imana ntahita, kandi
ntabwo dukwiye kuyafata nk'amagambo asanzwe amwe yacu tuvuga cyangwa yabandi bavuga. Ijambo ry'Imana rihinduka ubuzima. Mureke rero tuyitega amatwi kandi dukurikize inzira zayo, kuko ubu navuga ngo turi mu bihe by'amahirwe byo kubwirwa, hahirwa uwumva. Ariko hari umunsi tuzashaka gusubira inyuma byange, hari umunsi tuzashaka gukurikira Imana byange, hari umunsi tuzifuza cyangwa twicuze ibyo twari gukora tutigeze dukora. Nyagasani rero aduha imbaraga zo kumukorera, kandi n'ukuri kumukorera nta gihombo kirimo, kuko ni natwe bigirira neza. Ukorera Imana ahorana amahoro, ijuru niryishime kandi si nihimbarwe. Nawe rero nyagasani akwiyereke kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Watwihangiye udukunze mugenga uturi mu ishusho yawe turabigushimiye. Yeah.
bihe by'amage ni wowe buhungiro waguhungiyeho nahungabana turabigushimiye Kwa na we turabigushimiye